guhagarikwa mu gihe urimo kubaka mu bice bitandukanye cyangwa se ukaba wanasenyerwa biturutse ku kuba warubatse nta byangombwa wahawe n'ubuyobozi ntagarwa bwa mbere byumvikanye mu itangazamakuru ariko nanone abaturage bagashyira amajwi yabo hejuru bagaragaza ko ibingibi baba bakorerwa hanini ari akarengane urugero n'abaturage batuye mu mudugudu wa Kabeza mu kagari ka Kanzenze mu murenge wa Ntarama akaba ari mu karere ka Bugesera bavuga ko bahangayikishijwe n'uko badahabwa uburenganzira bwo kubaka ngo dore ko barindiriye igishushanyo mbonera imyaka ikabirenze isaga ibiri iki gishushanyo mbonera batari bakibona ngo batungurwa n'uko bamwe mu bifite babasha kubaka ariko rubanda rugufi rwagira icyo rushaka gukora ngo rubone aho rukinga umusaya bagakurikizwa kubandikira amabarwa ndetse no kubasenyera rugeretse urwenye byabaye ngombwa yuko nyine bagomba kuba ngo nduseye ndifite kubaka ngo ibyangombwa bitari byasohoka ubwo umudugudu yanyandikiye ngiye ngo njye ku kagari ngezeyo nsanga nyine uwo bishindwe nyine ngo mbimubwire ko iminsi namubona abana bati kera cyaje reka tube gushyira haya amatafari tuzakomeza dukurikirane wenda iyo ari ngombwa ndavuga nti sibu ngubu ko ntayika adahita ndimo kubaka ntekamo mbyihura ku amatafari yagiyeho ngiye kubona yo mbona umudugudu araje mu gitondo gitifu kitifu bageze hano ntibihanganye bahita hamagara umurenge uramanuka haje abantu ngo naba physical plan imyaka ibiri turategereza turaheba imyaka ibiri irashize irashize imyaka ibiri bavuze ngo bagiye kuzana physical plan irashize pe abantu babaho imvura ndetse abenshi kajiba igwa amaze agasenyuka barategereza baraheba kugeza n'ubu murasaba iki dusaba yuko baduha ibyangombwa bani babihari babizane twubake kandi barimo kubaka se kubera iki mwibwe batatu si tuzi impamvu kuko bamwe babibona ariko namwe byibura mwe muzi neza ko kubaka nta byangombwa hari amakosa nawa sa makosa kubera impamvu iyo uzanye physical plan ukayizana mu myaka ibiri inzu yawe igasenyuka wowe ubushaka uzabaye nk'ubu njye mfite inzu nari narayubatse baraba ngo haraje physical plan bareye uko imihanda yahaca ndategereza umuhanda ntiwahaca nagenda hirya no hino nkabona abandi barubaka nkibaza ibyo byangombwa handi biboneka bite noneho twebwe twana na depoje ari wo kudepoza ntibisohoka ntituzi niba harimo ubugambanyi gusa nyine kuba umuntu w'umuyobozi yaza akavuga ati senya ku bintu biba byarazamutse niba amafaranga yarabuze umuntu amafite make akavuga ati rekanirwa muntu akubwira ngo senya usanga ari ikintu nyine cyugarije umuntu wanasaba n'imbabazi akavuga uti pasi mu mbabarire nabwo bati senya nta kindi kintu twagufasha rero nyine biratubangamiye muri ubwo buryo ntaho kubu kuko nk'ubu iyi nzu ni ya mukuru wanjye acumbitse I Kigali korona yarabaye nyine abasha kubaho mu buzima bubi bukeye nyine avuga ati njye mwamfasha nkabona ahantu ho kubaka mama nyine ahantu ho kubaka nyine mushyigikira nka mwene nyine njye nza kumufasha ariko nyine baraje avuze kuyisenya numva ikiniga kiraje sinakubeshya ariko ushatse gusenya wasenya umudugudu wose wa Kabeza ikibazo kiri mu mudugudu wa Kabeza gusa niho kiri ku ruhande rwanyu murabifata mute turabifata twebwe dusaba kurenganura tugasaba meya yuko yareba ikibazo cy'abaturage ba Kabeza akagikemura uzengurutse muri uyu mudugudu wa Kabeza usanga ibikorwa byo kubaka birimbanyije ariko nanone wabona amazu arimo kubakwa ugasanga ko karaya bifite mu mufuka bamwe mu baturage birinze kuduha amajwi ndetse n'amashusho yabo bavuga ko ahanini icyishe inyuma y'ibi ngibi ngari ruswa yugarije abaturage ngo kubera yuko nyuma yuko wubatse hirwa hazengurukamo moto yo mu bwoko bwa Jesa yambaye plaque za leta ngo utabahaye ruswa bakamusenyera cyangwa se bakamutanga raporo agasenyerwa bwangu mu gihe bamwe mu baturage batuganirizaga ibi iyi moto koko yahise iduhingukaho ihetse abantu babiri umwe yambaye kasike undi atayambaye tukimara kubereka ko turi abanyamakuru tukifuza no kubavugisha bahita bakuramo akabo karenge none se umugani utinda kwa fisiko purani byatewe ni ntabwo bakwiteze magana 16 urabona se bakwiteze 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 urabona se bakwite
Kuri ibi bibazo byose twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Ntarama wa Mugira Marita atangira yihanganisha abaturage batuye muri uyu mudugudu ngo kubera yuko igishushanyo mbonera cyagejejweho kigomba kugera abasaba abaturage kwihangana. Abaturage icyo twababwira ni uko batakubaka mu buryo bunyuranyije n'amategeko, kuko umuntu yubaka afite icyangombwa cyo kubaka. Hari impamvu nyinshi zituma umuntu ahabwa icyangombwa, hari ukubaka nyine kuri site yateganijwe, hari ukubaka inyubako nyine zahagenewe, hari ukutabangamira ibikorwa remezo n'ibindi nk'ibyo. Nta muturage rero ukwiriye kubaka ahadafitiye uruhushya rwo kubaka. Ikindi twabwira ko igishushanyo mbonera cyaho cyageze aho kigomba kugera, hategereje ko bakemeza, baba bihanganye bagategereza. Kuko bamwe mu baturage bafatwa nk'abifite babasha kuzamura ibitabashwa muri uyu mudugudu, abandi bagasenyerwa, yagize ati: abo ngabo turabahagarika, ntabwo twemera umuntu watangiye kubaka ko yubaka keretse afite icyangombwa. Ku kijyanye n'iyi moto yambaye plaque za leta cyangwa se ibirango bya leta ijuju by'abaturage basaba ruswa, nabyo yagize icyo abivugaho. Nta muntu uraza tugaragariza yuko hari uwa mwatse ruswa cyangwa tugaragariza uwo yayihaye. Ibyo byose niba batanga ruswa ryaba ari ikosa cyaba ari icyaha bakurikiranwaho, ariko nanone banaza natwe ubwacu bakatubwira ababaka ruswa. Ntabwo rero hariya byemewe kuhubaka udafite icyangombwa cyatanzwe n'akarere. Nubwo umunyamabanga nshingwabikorwa yari akavuga ko abayobozi bubaka nta byangombwa basenyerwa, hakwibazwa aya mazu igihe azasenyerwa bikakuyobera, kuko amazu yose ubona yuzuye arimo gukorerwa amasuku ari amazu koko bigaragara ko ari ay'abifite, ukibaza nimba atarimo barimo kubirenganiramo bikagushobera. BTN TV mu mudugudu wa Kabeza mu murenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera, ndi Ndahiro Valence Papi.